Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Luka. Muri iyo minsi Yesu ajya ku musozi gusenga, ijoro arikesha asenga Imana. Bukeye ahamagara abigishwa be, abatoramo 12 abita intumwa. Nibo baba Simoni yise Petero, na Andriya murumuna we, na Yakobo, na Yohani, na Filipo, na Bartolomayo, na Matayo, na Tomasi, na Yakobo mwene Alufeyi, na Simoni bitaga Murwanashyaka, na Yuda mwene Yakobo, na Yuda Isikariyoti, wa wundi wabaye umugambanyi. Nuko Yesu amanukana nabo, ahagarara ahantu h'igisiza ari kumwe n'abandi bantu benshi bo mu bigishwa be, n'abandi benshi bari baturutse muri Yudeya yose n'i Yerusalemu no muri Tiri na Sidoni, imijyi yo ku nkombe y'inyanja. Bari baje kumwumva no gukizwa indwara bari barwaye, n'abababazwaga na roho mbi bagakira, kandi rubanda rwose rwaharaniraga kumukoraho kuko ubasha bwamuvagamo bw'abakizaga bose. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Makuru yanyu. Cyumweru mwagishoje neza, munagitangiye neza. Ibyo koko tugitangiye neza duhimbaza intumwa Simoni na Yuda cyangwa Tadeyo. Tukomeze rero dusabirane kugira ngo nk'uko babaye abahamya banyagasani, natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi tube koko abahamya b'indahemuka ba Kristo. Kuzirikana uyu munsi ndetse n'aya masomo, nibajije ibibazo ngiye kubasangiza. Icya mbere, ko abepiskopi ari abasimbura b'intumwa, kuki bo batitwa intumwa? Abasimbura b'intumwa, ariko kuki se bo batitwa intumwa? Bashumba bacu ngo bitwa intumwa, bitwa ba apotre, kuki ari n'abasimbura b'intumwa? Niko bimeze, ariko se kuki batitwa intumwa? Cyo ni kimwe. Cya kabiri, nihe sano iri hagati y'abepiskopi n'intumwa 12 za Kristo? Nihe sano iri hagati y'abepiskopi n'intumwa 12 za Yesu Kristo? Uba Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani mu neza ye, mu mbaraga ze, mu mbabazi ze, mu mpuhwe ze, yashatse kutwihishurira kuva kera na kare. Iyo dusomye igitabo cy'Intangiriro umutwa 11, tubona itorwa, ihamagarwa rya Aburahamu, atari ukugira ngo Imana imwimenyeshe wenyine, ahubwo ngo imuhamagarira kuzaba sekuruza w'amahanga w'abazemera. Nyagasani agenda yimenyesha umuntu kugira ngo yifashishe uwo muntu yimenyekanishe kuri benshi. Ibyo birakomeza. Aburahamu abyara Izaki, Izaki abyara Yakobo, Yakobo abyara abahungu 12. Navuga ko ari bo Nyagasani yagize nk'inkingi z'umuryango wa Isiraheli. Ariko iyo miryango 12 ya Isiraheli yagenuraga Isiraheli nshya, Kiliziya, umuryango w'Imana uzakira abantu bo mu mahanga yose, bo mu ndimi zose, bamoko yose,
twanabyumvise mu ijambo ry'Imana ngo nukweza manukana nabo ahagara ahantu higisiza ari kumwe n'abantu benshi mu bigishwa be n'abandi benshi bari baturutse muri Yudeya yose ni Yerusalemu no muri Tiri no muri Sidoni n'imigi yo ku nkombe y'inyanja n'abandi n'abandi ibi kandi bihuye rwose nibyo dusanga mu gitabo kibyakozwe n'intumwa umutwe wa kabiri ngo Roho Mutagatifu amanukira ku ntumwa intumwa zatangiye kwamamaza inkuru nziza ngo kandi abazumvaga bakazumva zitangaza iby'Imana buri wese akumva intumwa mu rurimi rwe kavukire ngo bari bavuye hirya no hino bavuye mu Bugereki abavuye Pamfiliya bose ngo bakumva intumwa zamamaza ibitangaza by'Imana ya miryango 12 ya Isiraheli babahungu 12 ba Isiraheli muntu yavuga adashidikanya rwose kubashushanyaga za nkingi 12 Yesu Kristo yifuje gushingaho kiliziya ye izo rero ni intumwa yitoreye ngo muri iyo minsi Yesu ajya ku musozi gusenga ijoro arikesha asenga Imana bukiye hamagara abigishwa be abatoramo 12 abita bande abita intumwa mu bigishwa yatoyemo intumwa 12 abo naba Simoni yise Petero na Andreya murumuna we ni ukuvuga ko nyagasani ashobora gutora n'abantu barenze umwe mu muryango umwe na Yakobo na Yohani na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomasi na Yakobo umwe na Rufeyi harimo nabitiranwa na Simoni bitaga mu Rwanashyaka ari Simoni Petero na Simoni bitaga Rwanashyaka na Yuda mwene Yakobo na Yuda Iskariote ari ba Yuda bangahe umuntu mwarimo ba Yuda bangahe babiri mwabyumvise hari Yuda mwene Yakobo unitwa Tadeyo na Yuda Iskariote izo ntumwa 12 azigira inkingi yubatseho kiliziya muri izo ntumwa afatamo umwe witwa Petero atura urutare kandi kuri urwo rutare niho nzubaka kiliziya muri izo ntumwa umwe yaje kumugambanya Yuda Iskariote asimbuzwa undi Matiyasi ariko usibye na Yuda waje kumugambanya kava mu ntumwa n'izindi ntumwa zagiye zisaza ariko uko intumwa ishaje kugera kuri Matiyasi abandi basimbuye intumwa ntabwo biswe intumwa biswe abepiskopi abashumba ndetse kiliziya mu bushishozi bwayo muri kiwe na Roho Mutagatifu kandi senga yasanze rwose icyo cyubahiro cya apotre cya aposo cy'intumwa gikwiye guharirwa abo ngabo Yesu Kristo yabyihereye mu ntangiriro abandi bazisimbuye bagumana iryo zina abasimbura b'intumwa Paulo Mutagatifu mu mabaruwa yanditse no mu ibaruwa yandikiye Tito ndetse n'amabaruwa yandikiye Timote we akanabigaragaza neza akagaragaza umurimo wabo ari wo waje gutanga mu byukuri ari na ufitanye isano ya hafi n'izina ryabo ngo bari bafite ubutumwa mu ntangiriro ko kurinda za ko inyigisho za Yesu Kristo inyigisho z'ivanjiri hajyamo ubuyobe bagakomeza kurinda uko kwemera uko Kristo yakwifuje kandi yashatse ko kugera ku bantu buririya niho umuntu yakumva igisobanuro cy'ijambo episcopus episcopus ni sentinelle ni nk'umurinzi uwo nguwo urinda ukwemera ucunga ko ukwemera kwa kiliziya kudahungabana ariko ntacunge ko ukwemera kwa kiliziya kudahungabana gusa ahubwo akaba n'ikimenyetso cya Kristo umushumba mwiza ivanjiri hano mutwe wa 10
uragira intama ze akamenya intama ze. Niyo mpamvu muzabona abasimbura b'intumwa abepiskopi mu bimenyetso babaha bahabwa n'inkoni. Mwarabibonye si ukurinda uko kwemera gusa, ubwo ni n'ikimenyetso cya Kristo umushumba mwiza uragira intama ze, atari ukuziragira ngo zijye kurishiriza heza gusa, ahubwo no kuzirinda no kurinda ko ibirura byazitwaramo imwe, nubwo hatabura nyine zijya kona cyangwa se zicika umushumba. Ibyo birashoboka. Pawulo mutagatifu yasobanura umurimo wabo n'inshingano zabo abo basimbura b'intumwa, usanga rwose ari abo gusabirwa kugira ngo mu budahemuka bwabo, mu kwemera kwabo, mu rukundo rwabo, mu gusenga kwabo, barusheho guheka Kiliziya. Bafite rero umurimo utoroshye wo gusimbura aba bantu duhimbaza none. Yewe nk'abatowemo bashyizwe mu rwego rw'ubukaridinali mu Rwanda, dufite umugisha wo kugira kardinali. Mwabonye ko banambara umutuku, uyu munsi twambaye ibara ry'umutuku. Izi ntumwa duhimbaza none Simoni na Yuda zamennye amaraso yazo kubera Kristo. Ni ukuvuga ngo babiteguye guhamya Kristo n'iyo byabaviramo urupfu. Kubasabira rero ni inshingano dufite nk'abakristu, kubera ko iyo tubasabiye nitwe bigirira akamaro. Iyo Nyagasani abakomeje natwe turakomera. Umuntu yakwibaza ati ku intumwa zari 12 abepiskopi bakaba barenga ari 100 na 100, ese buri mwepiskopi afite intumwa ye asimbura? Oya, buri mwepiskopi ni umusimbura w'intumwa zose icyarimwe, kandi bose bunze ubumwe nk'umuryango, bunze ubumwe na papa, bakaba basimbura bizo ntumwa zose. N'ubundi umwe asimbura zose, kandi bose bagasimbura n'ubundi zose, ariko mu bumwe bafitanye n'umusimbura wa Petero, ni ukuvuga papa, mu bumwe bafitanye na Kristo wabahisemo, mu bumwe bafitanye na Kiliziya, n'umwe bafitanye nabo ubwabo. Yesu Kristo mu ivanjiri ya Yohana umutwe wa 17 ati ndabasabira kuba umwe, bose babe umwe dawe. Ubwo bumwe bwabo na Kristo, umwe bwabo na papa, umwe bwabo hagati yabo, ni kimwe mu bishyigikira bikanakomeza ubumwe bwa Kiliziya. Iyo rero hagize kimwe mu bintu bishobora gushegesha Kiliziya, ni ukuba umwepiskopi yava muri Kiliziya. Dushimira Imana ko urwo ruhererekane kuva ku ntumwa kugeza uyu munsi Nyagasani kirushyigikiye. Burya inyigisho Kiliziya yigisha itugezaho izivoma ahantu hatatu. Ahambere ni mu ijambo ry'Imana, ariko ha kabiri ni mu ruhererekane rw'ibyigishijwe n'intumwa n'abazisimbuye kugeza na n'uyu munsi, la tradition. Ndetse ibindi Kiliziya ikabivoma mu nyigisho z'abo bashumba, z'abo basimbura b'intumwa, icyo twita magistère, izo nyigisho zabo. Kubasabira rero guhora bunze umwe na Yesu Kristo, ndetse kandi ntibadohoke kuri izo nyigisho z'intumwa n'ubuzima nk'ubw'intumwa, ni ingenzi cyane kuri twe. Ariko kubasabira gusa ntibihagije, no kubumva no kubumvira kugira ngo ubushyo n'umushumba byunge ubumwe nk'uko Kristo abyifuza. Igihe cyose rero tuzajya duhimbaza munsi w'intumwa runaka, bijye bituma dutekereza abepiskopi ba Kiliziya y'isi yose, tubasabire. Yewe no muri iki gihe dukeneye kubasabira cyane ku Kiliziya, naye ngiye kuvuga ngo ihura n'intambara nyinshi zikeneye imbaraga, zikeneye imbaraga. Umwe mu buryo shitani ikoresha isenya isi muri iki gihe, usibye intambara, usibye gusenya umuryango, harimo no gushaka gusenya Kiliziya.
umwe mu buryo rikoresha isenya kiliziya n'ukuyitobera. Hari abantu bashobora, bamwe mu bantu bashobora kwiyita intumwa ntawe ubibahaye kugira ngo bayobye benshi. N'ukuyitobera ikreya cyangwa se ibiba confusion cyangwa se mbuze uko mbisobanura neza, byose ni kimwe, nakavuyo nakajagari birasa. Umuntu akabyuka ati giye ndi ntumwa, undi ati nange ndi umushumba ntabaragiye, nabyo byashoboka ukabona nyine byose birasa, byose ni kimwe. Ariko hari no gusenya babashumba bamandi Kristo yitoreye, kubasenya nabyo mu buryo bwinshi, mu kubavugaho ibitari byo, gukuririza ibiri byo. Ushobora gusenya umuntu umuvugaho ibitari byo, umubeshyera, cyangwa se na gato wabonye ukagakuririza, cyangwa usibanganye ibyiza akora ushyira imbere ibibi, yaba yabikoze cyangwa se atabikoze, kumuca kubana, kumuca ku muryango. Nyamara ariko Yesu Kristo yabwiye intumwa ze, yabwiye Petero ubwo yabwiraga n'izindi ntumwa ati Petero rutare, kandi kuri urwo rutare niho nzubaka kiliziya yanjye, nubasha bw'ikuzimu ntibushobora kuzayisenya. Kandi niko bimeze. Ibinyejana bine hafi byose kuva muri 64 kugera muri 313 kiliziya yaratotezwaga, abantu baricwa, abami basimburanye bameze nk'abagamije kwica kiliziya. Ariko ntiyarangiye, kuko yubatse ku rutare ari rwo nde Kristo. Haza gahenge gatanzwe n'umwami Constantin ndetse n'uwamusimbuye Theodose, imyaka irashira ngira ataha, haza abayisilamu, haza mu 1054 byabi navugaga umwe mu episkopi wari uzwi cyane Constantinople, Michel Cellulaire, atangirana n'aborthodoxe bishegesha kiliziya, ariko ntiyasenyuka. Kristo heza kuzwe mu kinyejana cya 16 n'umu wa padiri wari ukomeye cyane mu nyigisho za Bibiliya, Mudage Martin Luther, atangiza ubuprotestani bishegesha kiliziya, ariko ntiyasenyuka. Nanze kuvuga bya Revolution Française, kiliziya nk'inzu nk'inyubako zatwowe na leta, yewe izindi zarasenywe, ariko kiliziya nk'umubiri wa Kristo, kiliziya nk'umuryango w'Imana na n'uyu munsi iracyariho. Kigize kiliziya si umubare w'inyubako zisengerwamo, kigize kiliziya ni ubumwe ababatijwe bafitanye, ariko cyane cyane bafitanye n'umubyeyi wabo ari we Yesu Kristo. Icyazane rero ngo dukomere kuri Nyagasani, dukomere kuri kiliziya, dusabirana ariko kandi dusabira abashumba bacu. Ibyo bizatuma amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose asendera mu mitima n'ubitekerezo byacu muri Kristo Yesu.